Bantu bika ino telefone. Iyo kintu kinzanye. Bantu bika ino telefone. Ikintu kinzanye. Hano ari mu rugo iwanjye. Ni mu rugo iwawe, ariko nanjye ndi Nta muntu, nta umubyeyi. n'umuntu ari buhamagara. Mvira aha mugende. Muzanywe nande? Eh? Muzanywe nande? Ntabwo turi RIB. Muje gukora Ntabwo iki? tuje kugufunga. Ngewe numvise ko usigaye wambara ikanzu, urumva? Wambara ikanzu, ukambara mu gitenge. Ntari nibyo nenje kureba. Singaho amashati. Nenda bibonye. Amaboko nkwereke. Oya, ndabanza kimirwe aka gatuza kwa Mundebera mwabantu. Ariko barareka barareka. Mundebera mwabantu. Wambwa we. Ntabyo namba. Se ubundi uyu mwana Ntabyo. ambara amabere. Simundebera, simundebera, iwanjye mu rugo. Iwawe mu rugo se kuri iwawe? Reka baragira amabere. Iwanjye mu rugo. Wowe ariko he? Bizamo upfusha uhagaritse, ushaka upfusha unahagaze. Ariko Oya. buriya nta Ababyeyi. Tugende. Wagiye, ariko nawe uraza. Buriya nta muntu udahinduka. Ngwino ngo basi tuganire hano hanze. Oya, ko tugenda nyine. Fatiraho nyine mumvira hasi, si iwanjye. Ariko Papa, we mureke uze Hasi si tugende. iwanjye. Oya, ntabwo mani turaza turingane, amani atacika. Oya, ntabwo, oya, we ugira ikibazo, tugende. Jya kuba none. Njye imbere se? Ngwino we, ntarebe. Sadu, ntudutenguhe rwose, ubanguka we, ihanganuse. Wowe njye ndi mujya imbere mwebwe. Wowe ngwino nta Uraduherekera se? Oya, mureke aze. Wowe mujya imbere. We ngwino noneho tubwire icyifuzo cyawe. Nyine ngwino mwana. Mufungurira aze none natubwire Ngaho icyifuzo cyawe. tugende nyine. Tugendere. We ngwino. Arasubirayo. Ntagasubirayo, ntagasubirayo. Arasubirayo. We ubwo nawe reka urwo rugi nyine, reka urwo rugi uze. Eh, Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingi wana. Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere, turabashyigikiye. Oye, sinongeye kuguha ikaze dukurikiranye kuri Manzi na Innocent TV. Muri kumwe na Nyashya Rwanda, urwanya abarwanya akazamura ibyishimo byanyu basiga mu gitondo, saa sita nimugoroba, saa saba amatara agakeka cyangwa agasambi. Wicare kuri Manzi na Innocent TV, ukore subscribe, utere comment, ukore share kugira ngo ibiganiro byacu bijye birushaho kukugeraho ku gihe. Uyu munsi rero ushobora kwibaza ngo turihe wa muvandimwe wacu uzwi nka Sadunda. Mu minsi yashize mwabonaga ko tugenda tumwirukanka ahantu hagiye Uvuga ngo hatandukanye. uzwi nka Sadunda kandi ari Ni Saduna. Ubwo se ugiye kuba Cyane. kwafe koko? Cyane. Ni Sadunda. Ni Sadunda. Ubwo se muri make, urumva uri kuvuga ibintu byinshi, ko wambwiye ngo uza ahantu aba, Cyane. urahazi ko aricyo kiri Niho nyine ngira ngo nkwereke, ndagira ngo nkwereke ahantu muri aba. kano gace. Aha aka gace dore twanahageze, ni iki gipangu abamo. Sadunda ni iki gipangu abamo iki ngiki. Ahubwo tudatinze reka twinjiremo Kino gipangu tumurebe. ni iki abamo? Ni iki ngiki abamo. Vuga gake mane. Ni hapa, atatwumva. Atatwica niba ari. Ahubwo nanjye induru yanjye izankora, ubwo ngubwo ashobora guhita abyumva akaba tubona inyashyu ugeze aha ngaha. Reka twinjireyo rero. Wowe ntukure ijisho kuri Manzi na Innocent TV. Reka wowe witinda, tugende, tugende vuba. Kingura gake. Nta byo kwirirwa dukomanga kuko So, dukomanze komanga ibiki? ashobora guhita yirukanka ibanguka. Aragira ngo ni abasore baje ngo batinge. Eh, yo kateterwa. Wowe reka dufunge, reka dufunge. Cameraman injira, cameraman injira, nurangiza ufunge, reka dufunge ho gatoya. Naha dore ni ahangaha haba. Ni hano. Dore ni ahangaha haba. Uriya ni we se wicaye hariya? Dore, dore kandi dore, sinzi ibyo sinakubwira. Data Mana yo mu ijuru ushobora byose, Dore. ndagushimiye cyane. Mbonye cya kigoryi cyanjye ngo ni Manzi Sadunda. Si nguyu se? Yeee, Yicaye. ko mbanze shimira Imana. Oya, shimira Imana. Uhimbazwe Mwami wanjye. Kukubeshya njye nari impazi. Sadu, bite byawe? Dore si nguyu se? Ye, Ntazaducikira. uraho neza? Kuva ufite isoni bimeze bite? Njye nta soni mfite. Uraho neza? Nk'ubu mwinjiye hano muhinjijwe nawe. Eh? Niko. Ahubwo se Ariko igihe cyose nahereye mvuga ntabwo wumva. We banza tubaze ikituzanye byo kwinjira aha ngaha, mama Umva aparika aha ngaha. Buretse, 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 buretse. Mumvira aha. Buretse, buretse. Mumvira aha mugende we. Njyewe kankubwira ikintu kinzanye. Si ubundi uyu mwana ushaka kuba ufite ikibazo mu mutwe, Mugende. ntabwo uri muzima. Mumvira aha mugende, mumvira aha. Yewe, dore ikintu ngiye kiri kungenza kandi ukemere byanga bikunze. Urumva? Ukemere. Njye ntabwo ndi Mwumvira bukande, musubire. man. Se waretse. Mwinjiye hano mu buhe buryo? Iyi banza ubike ino telefone Iyo kintu kinzanye. Banza ubike ino telefone ye, Ikintu man. kinzanye. Hano ari mu rugo iwanjye. Ni mu rugo Telefone iwawe, yawe ariko ibitse. nanjye ndi Nta muntu, nta umubyeyi. n'umuntu ari buhamagare. Mvira aha mugende. Muzanywe nande hano? Eh? Muzanywe Ntabwo nande? turi ribu. Man. Muje gukora Ntabwo iki? tuje kugufunga. Ngewe numvishe ko usigaye wambara ikanzu, urumva? Wambara ikanzu, Ntabwo ukambara ku yabanje. gitenge. Nta n'ibyo nje kureba. Singaho amacati. Nenda ndabibonye. Singaho amacati ye n'ay'abagabo. Urumva? Abacata n'abagabo. Umva se, babara. Oya, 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 ntabwo wabinkora, ntiwabinkora. Mwambike Wiguma tumusubize. kuneza ahantu. Umugore arambwiye ati Ngo chérie. Reba inkweto wataye. Ngo chérie, Reba ngo inkweto wataye sha. Ngo chérie, ngo twari dukumbuye. Reba inkweto wataye. Ubwira Izi umugabo nkweto nizo mugenzi wambaye ujyamo. None se Katsibe kino ki message, man. Mumbabarire mu. Ibi message byose kambisibe, man. Nasize nkweto ubundi ziyabona. Izi nkweto nziwe n'umugore ngo dutahe. Man, ibi kambanze mare mwe ibi message n'ibi nimero by'ubugoryi. None umuhanda asigaye arongora abagabo, reba. Mwambike, man, umukaritasi. Mbabara, kuramo iyo. Ngaho ibaze kuntu muri kunde. Mbabarira, mbabara. Ese Kuramo aya ibyo. makote sha yawe? Mbabara, ni ukuri mbabarira. Fata ibintu byawe bisubize. Oya. Fata ibintu Mbabara byawe rwose. bisubize. Ngusabye imbabazi nk'umubyeyi wawe kuzamuka. Fata ibintu byawe ubisubize. Se hano nta rwembe rurabubona ngo mbimucire? Hano ni iwanjye. Umva, njyewe nzanye imyenda. Niba uri umuntu w'umugabo, mbabarira uyimunyambikire, njye sinamushobora neza. Uru rwembe nkwereke tutaburire hehe? Simureba. Reka, reka, reka. Simureba ikibazo. Zamura, man. Ese yewe sha. Simureba ikibazo. Simureba. Ntanze abagabo. Abagabo. Kizana ubumara. Nibyo biba byabaza. Mwana, nibyo biba byabaza. Baje mwambike. Kandi Ambara nk'umugabo, tuhite tunataha, umushyire umugore ubundi uyu mwana. Ntabwo nambara. Ntabwo nambara. Ntabwo nambara. Nyamara Fata amaboko nkwereke. Oya, ndabanza ashyirwe aka gatuza kwa fata, fata. Mundebera mwabantu. Ariko barareba ikisha. Mundebera mwabantu. Wambwa we. Ntabyo nambara. Se ubundi uyu mwana. Ntabyo. Ambara amabere. Simundebera. Simundebera. Iwanjye mu rugo. Iwawe mu rugo se uri iwawe? Reka baragira amari manini. Iwanjye mu rugo. Wowe ariko he? Yes, ntabyo nambara. Ariko urabyambara. Ntabyo nambara. Urabyambara. Urabyambara. Ntabyo nambara. Ntabyo nambara. Urakura nabi urawuca. Ibintu byose ko tuburambike. Urakura nabi urawuca. Sha. So wiguriye. Ntabyo nambara. Ambara ariko, man. Ntabyo nambara. Ambara. Mundebera. Ipantaro yarayambara, shyiramo. Simundebera. Amasha kafata igitwe. Fata urutwe wa. Urutwe arashaka Uri hari ahantu ufata kuramo. umuntu. Hari ahantu. Shyiramo, shyiramo, shyiramo. Hari ahantu ufata umukaritasi. Utyo. Ahantu ufata umukaritasi. Yego, ni mu mutwe ha. Simundebera mwabantu. Wateze ishati reke. Ntabyo nambara. Kote se. Ntagiye kuba umugabo, ntagiye kuba umugabo sha. Ibibuno bya. Ese uri kujya? Wajya ngo. Ndekura. Ushyiramo izo nkweto. Nta sha. Shyiramo, man. Ntazi. Umva. Inkweto zacu bazigeza se twazitaye? Zizane ko. Simundebera mwabantu mwe. Ntabwo utambaye. Simundebera. Ubona amasogisi. Zari izo nkweto, man. Wenda amasogisi. Simundebera mwabantu mwe. Simundebera ibyo bari kunkorera. Aka kamwe gahagaze. Simundebera ibyo bari kunkorera. Amuguriye inkweto nziza nk'izi ngizi. Simundebera. Ambara wabwa. Ntazo nambara. Ntazo nambara. Simundebera mwabantu. Shakira amashyi. Simundebera. N'ibishaka bijyemo nanashyira amata. Simutwara tuba turi ibiki two. Ubwana rero nabwo bufite ikibazo. Ambara vuba. Mwe muri guteza urusaku. Wajya arwaye n'amafuja. Kandi- Agakene kijyamo. Ntabyo nambara. Atahagaze ntabwo byamucamo. Se kireka kigenze. Oya, man. Icyo dushaka ni inyungu ze z'umugore. Ngo hano ntuzishyire. Abantu batinya imbaraga ko. Utamufite se. Shyiramo vuba vuba. Utamufite se. Yewe nanjye nanjye reka genze ibirenge. Ntabyo nambara. Wambabare, ngo mbabarira basi. Namwe mumbabarire. Mbabarira icyari. Namwe mumbabarire. Ikote ry'inkweto kigenze. Nyina wajye wumvikana n'abantu b'abagabo kuko. Mpereza imyenda yanjye. Iyi Basi nyine. igaragiye. Yewe nta mbaraga mfite zo kunigana n'iki kintu. Ibwa kugenda hano. Gandebera, gandebera nk'abakobwa. Gandebera, gandebera. Gandebera. Ngo mbabarira. Bari igihe. Sinakunda gutaha imana. Basi dore reka twumvikane. Urundi ararutaha. Turumvikana iki? Urundi bwataha. Mwingora hano ni iwanjye, sibyo? Wewe ngo basi wikuramo iyo myenda. Hasi si iwanjye. Baba barawushoje. Hasi iwanjye si. Ngo basi ihangane. Nyiriko mwingora. Waruze Tuganire. Baba bari basugiye. Fata ibintu byawe. Kumva? Fata ibintu byawe. Fata ibintu byawe wowe. Mubisubizeyo. Umva. Oya, ya telefone biko. Ngo mwana tureka tuganire. Twabaje babiri. Reka twumvikane basi. Hano se si iwanjye. Ni iwawe. None si ikibazo. Ngo reka twumvikane, reka tuganire nk'abantu b'abagabo. Ngo Reka batinganya imbaraga bafite. Ahubwo gira va. Eh, hafi. Ndekura mwana. Shyiramo inkoni. Shyiramo inkoni. Niyo mama wapamure kure nkwereke. Reka tuganire nk'abantu. Tuganire. Tubabarire basi. Arimo aragera aho Genda uzane iki? Umwenda wanjye. Ndajya kuretse. Kamumuzane ntari Imana. Byose ni fine. Nta kuntu mwatuza. Sura mwenda ubundi urawushakire. Si uwanjye se. Oya oya umurekere basi. Uwanjye. Ngo tubwire basi. Ngo tubwire basi ikintu wifuza. Mbabwire ikintu nifuza. Nyine ndekura, ngandekura. Kure mama bapapa. Reka twicare hano tuganire nk'abantu b'abagabo. Iyo myenda yigeze iri ahangaha. Oya nawe wimfasha. Fata aho iyo ngiyo. Oya fata iyo ngiyo twazanye mama wapapa. Fata iyo ngiyo twazanye. Ngo basi reka tuganire. Birahumura ariko. Zana nitwo dukweto two dushyira aho ngaho. Ukuyemo. Oya mureke buno noneho tumuhereze uburenganzira bwe atubwire ikintu nawe yifuza. Imyenda yawe. Hanyuma. Oya mureke. Nyine ndeka. Nazo tubataha wambaye ikanzu. Nese nge ndambara ubusa. Urambara ibi. Kandi ndataha ese kandi ari iwanjye urabaza. Urambara ibi rwose bitugora. Wavuga ikintu. Ngo basi Nani? Ahubwo ngiye mumbwira icyo mwifuza. N'ikibagenza ikintu kitugenza ni kimwe. Nuko turashaka kuba umuntu muzima ugasubirana n'umugore wawe ibintu bikagenda neza. Undeba ngo ugire Uyu umuntu ungana gutya uri mu myaka ingana gutya. Ubu ntuzi ko ashobora nagize maze icyumweru ngushaka ntarakubuse. None reba nawe nkubone wagira ngo ntahinze icyate cyose. Ukuntu mama mwankoze mwana. Ariko ibintu bagukora ahubwo nibyanga turahamagara abayobozi. Ntari bibamagara. Ariko se wambabariye basi. ubundi randiro bw'iki gipangu. Iyi myenda mpaye umugore wawe Ahubwo icyo mpaye. ngiye kubasaba ni kimwe. Nta kintu na kimwe nshaka kuganira namwe. Mumbabarire. Ariko wambara basi. Oya uzi ikintu ngiye kubasaba se? Ikintu mbasaba. Tugire vuba. Mumbabarire. Tumanize message za telefone yawe basi. Urebe ko twe twakurwaje. Mbona ari abagabo gusa bamwandikira. Abagabo ari abandi bantu bamwandikira abazima. Ko mbona ari abagabo bonyine mwana. Ngaho reka tuganire hanze. Oya. Hano ni iwanjye. Wapi hanze? Mumbabarire Oya tuganire. ntabwo tujya hanze. Mama parike twe tumwemerere sibyo? Tujye siko cyongera kikagenda. Mumbabarire. Ntabwo ngenda hano ni iwanjye. Shinga aho ngaho mwana. Mwe muhaguruke. Hanyuma. Tugende hariya hanze tuhaganirire. Ariko uragenda wambaye. Ndagenda nambaye. Ambara ibi ntayo. Nambara kandi mwanyambitse ubusa. Oya. Mama papa reka tugende twebwe twumve. Ababyeyi umva ababyeyi dupfusha duhagaritse ko. Bizamo upfusha uhagaritse. Ushaka upfusha unahagaze. Oya. Ababyeyi Tugende. Wagiye ariko nawe uraza. Ba nta muntu udahinduka. Ngwino ngo basi tuganire hano hanze. Oya ko tugenda nyine. Fatiraho nyine mumvira. Hasi si iwanjye. Ariko Papa we mureke uze Hasi si tugende. iwanjye. oya ntabwo mani turaza turingane amani atacika. Oya ntabwo oya we ugira ikibazo. Tugende. Njye kwa none. Njye imbere se. Ngwino we ntarebe. Sadu ntudutenguhe rwose. Ubanguka we ihanganuse. Oya njye ndi mujye imbere mwebwe. Oya ngwino nta. Uraduherekera se. Oya, Mureke aze. Oya, mujye imbere. Se ngwino noneho tubwire icyifuzo cyawe. Nyine ngwino mwana. Mufungurira ze nunatubwire Ngaho icyifuzo cyawe. tugende nyine. Tugendere. Wowe ngwino. Arasubirayo. Ntagasubirayo. Arasubirayo. Wewe ubwo nawe reka urwo rugi nyine. Reka urwo rugi uze. Gororeye ko Imana ishimwe. Yeah. Giye kwa Dore asubi. None arakinze burundu. Ko afunze. Turabigenza gute? Twabigenza dute se nyine hari ikindi. Reka Yabwira umugore tumwihorere. ko yananiye. Turagushimiye cyane rero wewe wari udukurikiranye kuri Manzi na Innocent TV. Ndagusaba gukora subscribe kugira ngo tujye turushaho kubana neza cyane mu biganiro byacu bya buri munsi. Ciao ciao. Ibiganiro byiza nakagaruka. Turabakunda cyane.